Bakunzi bacu, bakunzi ba filime ndirende, bakunzi ba timu ndirende, bakunzi ba chano yacu ndirende TV. Arambabwira ngo byose ni ndirende. Ngo haye ikaze mamaga. Mukomere cyane ndabashoboje. Timu ndirende, turabakunda. Okay, urakoze cyane. Yego, uyu mubyeyi turi kumwe muzi ku mazina ya mama Gadi niyakinisha ariko by'umwihariko iyi saha uyu munota cyangwa muri minota tugiye kumarana turi kuganira n'abakunzi bacu turi kuganira n'inshuti zacu ndetse hari n'abantu bari guturuka hirya no hino bari kuza aribwo bakigana kuri icano yacu ya Ndirende TV bataramenya ko byarenze kuba bafana tukaba bavandimwe n'inshuti reka dusuhuze n'abafana basuhuze Kabasuje komere cyane. Kutakizaho mu izina rya Yesu. Kutakizaho mu ndabasuje mu izina rya Yesu. Ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Imana iduhane umugisha. Amen. Duherukana mu buhamya bwa Rose. Izina rye rirangora ngo seka katabuze cyangwa se munyihangane n'abarifashe neza nange ndimenya neza ariko nongiye ngasubira mu kiganiro cye. Nari nabasezeranije yuko mu bakinnyi bati mu ndirende uzabyemera nkamuganiriza nzamubaha mama Gadi madamu mudugudu yabinyemereye ko tuganira bitewe nuko twabonye ubuhamya bw'umuntu nkabona ibintu nandika araho bihurira n'ubuzima bw'abantu runaka cyangwa se mu bakinnyi namuzanye ngo tuganirize ariko by'umwihariko amazina yawe witwa nti kandi ijye ubivuga ureba bari abantu niba uri kubwira banyita Munyantamati what Soranje Munyantamati Soranje Ase sori soko gusaka Munyantamati ibazi Munyantamati nta n'umuntu ujye upfa kuri fata ku kanya biragoye Munyantamati Soranje Sora kugeza isasi ndamenye irizi n'icyo risobanura kuko sinaryiswe na mama sinaryiswe na data gerageza tuganirize bari abantu nibo babikeneye cyane kurusha wowe uri inshuti yanjye ngira amahirwe yuko abakinnyi nkorana nabo kenshi n'inshuti zanjye z'umwihariko nk'uyu we yahoze mu bafana birangira abaye umukunzi birangira abaye umuvandimwe birangira abaye inshuti Shuti yanjye ndagira ngo ubohoke tuganire n'ubwa mbere ngiye kuganira nawe hari ukuntu umuntu avuga ngo naganiriye n'umuntu ku ruhande ariko ndagira ngo dusangire ku buzima bwacu Munyantamati Soranje cyangwa se mama Gadi tukuzi nk'umukinnyi mwiza muri filime Ndirirende twe guhita twinjira mu buzima cyane nk'umukinnyi waje ari umukinnyi utuje anavuga ati ibi bintu nzabishobora ugenda dutungura reka mbacishirizeho agasene kamwe yakinnye na mudugudu amukura mu rugo kwa Ndirirende amukurura ni sene yagize comment nyinshi mudugudu mukamubwira muti nimunareba nabi nureba nabi mudugu uyu mugore azakwikura reka tugacisheho turebe tugaruke tuganire yego
sawa dufatanye tureba ko gasene uko kagenze ikibazo cyanje nawe nago ari guko cyuta kivuze se ngagikemura nk'umugabo eh mumbarize kivuge none mumbarize mumbarize nawe ufite namatiko nihamagariye mugisha ngo muramwanga ariko reka nkubwire rero mututse mugisha mutanamuzi iyo iyo ngayi yintuza iku ni nkihuko yewe mudugu najyaga mbona ari we muntu muzi reka hari bitagira hari ibintu bidashoboka uyu mugore nari ifata ngo tugende abantu baragoye eh twari ryo tumuga ujyana ariko ujyana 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 yo fayi ni mugego ujyana ujyana he ariwe wanza ndebera ubwo wanzanye nagucyana umuntu w'umugabo nkanje ndifata nagufata ukabyana kusifutsiga bitsubugura nani se abone ukuntu ncaga kunambukana muda ujyana ariko ujyana ryo tumbo ujyana ujyana teru matara ujyana Mutuko ara kunani ara kunani amurushi baraga mutuko ayanjye ne semerari kupa yi Mutuko ara kunani jana akoya kakunani urumugaba sha jana urumugaba ko jana cyo tongo ryawe murakoze cyane mwabonye Solange wicaya reba ukuntu ubitsariko Ebarano kuno akurubanye umugabo wawe usanze ari kumwe na Rose. Nange sinzabona kwezira faranga. Ese sora mu buzima busanzwe kugira amahanda cyangwa se umuntu mutuje? Ayo. None se ziri ambaraga zo kugira ngo umugabo agukurure uhihagarareho ahubwo akwitendekeho umurushibiro ziri ambaraga wasikuye. Mu buzima busanzwe nta mahanda ngira kuko nta naho nahurira nabyo. Eh bira rero nibyo baba badusabye ko dukora ibintu bigaragarira amaso y'abantu bakabona ko turi gukina ibintu biturimo tuza cyane sinabura kugukora mu ntoki nawe ukeneye mwiza niba narafashije umubyeyi nkamwandikaho nkurikije ikintu mumubona atuje gutya nkamwandikaho hari ukuntu akira gutya kihagararaho harimo amasene menshi yabanje kujyarira ari umunyamasengesho cyane ariko igihe kikagera ukabona yihagazeho ari kabutu y'ukuntu tukabona biciyemo ubona ko nyine urashoboye rero Solange amazina yanyu y'ibinyarwanda ari kugenda ngora cyane kuyasubiramo mbakenye banjye sinzi impamvu nakoze casting bikagenda gutya ariko uriya hari impamvu ni muntu ki ese Solange ni umumama afite abana afite umutware cyangwa se ntawe cyangwa se uracyari n'inkumi nta wamenya Solange kuri iyi saha kugira ngo tubwire abakunzi bacu kandi nabarebeho tumenyane ubwo gahunda ni tumenyane ese ubundi ikiganiro wakita tumenyane reka iki kiganiro tukita tumenyane sibyo pe bakunzi bacu nshuti zanjye bakunzi banjye by'umwihariko ikiganiro tukite tumenyane kuko ndashaka ko tumenyana abantu ndi kumwe nabo ni bantu kibabayeho bate Solange ni muntu ki? Solange rero ni umumama ntabwo ari umukobwa mfite umugabo umwe mfite n'abana bangahe Solange ufite abana bangahe mfite abana batandatu yego harimo abo nabyaye mu nda harimo n'abo ndera wawe Imana iguhe umugisha uko ndabishimira Imana kuba yarabyemeye kuko ni bake babishobora yego ngiye mu buhamya bw'ibyo bintu nta nubwo twava kuri kamera kandi ari byo ushaka ntabwo twahava kandi ushaka ubuhamya reka bakunzi bacu ubuhamya bwa Rusi bwagize ibice bingahe mwarabibonye ese n'uyu nguyu ngiye kumuhereza umwanya aduhereza ubuhamya bwe nawe tuzakore part 1 part 4 part 3 nibishaka bigere muri 10 hari kibazo ko bishoboka isanzure Solange atubwiye ko afite umugabo umwe akagira abana batandatu hakaba mwabe hakaba n'abarera Imana ibiguhera umugisha kandi iguhe n'icyo bareresha Imana iguhe umugisha iguhe n'icyo ureresha abo bana rero Solange ndashaka kutuganiriza nabivuze ngo nidushaka iki kiganiro kimara amasaha abiri cyangwa atatu nzagenda sindi burambire abakunzi bacu nzagenda nkatemo mpaka ubuhamya bwawe tubushyize hanze kuko ikiganiro twamaze kucyita tugira gute tumenyane
nshaka kubana n'abantu tuziranye nanjye niba ngombwa ko mumenya nzabibwira abakinnyi abakunzi bacu nimushaka ko mumenya ngo niye mpamvu nanditse filime ndirirende nzabibwira kuko namaze kuberurira mu kiganiro naberuriye ko mu kiganiro Charles naberuriye ko ubuzima bwandirirende 50% n'ubuzima bwanjye nabibabwiye ikiri gutangaza nuko ndi gusanga biri gusatira n'abakinnyi twagiye Solange ni muntu ki avuka ari abana bangahe ese mu buzima y'abahwate ese yashatse ate ese ubu ngubu babaye hwate niba atari banga ariko si nkumenesha amabanga icyo wumva ko ari ngombwa dusangiza abakunzi bacu tukigahamira ndashaka kureba bari yabako turi cyangwa se ne buwumva gusa ikibazo cyane ubugiye kundiza rose yarandijije sora ntago ndi bukurebe twagiye ndo mbonye umuntu arira ndarira twagiye ni ibintu byiza na kandi burya ngo kurira biruhura umutima yumva ushaka kurira rero nta kintu byangiza ni kuvuga ngo ndi mfuka navutse nisanga ndi njyenyine nta wundi muvandimwe tuvukana mu nda ya mama niba baraterekeraga niba barerekwaga simbiri akazimu bashye kandi bashye batandaraje baje kubwira papa yuko umugore we atwite umukobwa agutwite kandi iyo babyaraga ngo imfura y'umukobwa ngo niba yaragukenyaga niba warabagsinzi umuryango we wabo ntibyemeraga ntago babihaga agaciro papa akimara ngo kumenya yuko nzavuka ndi umukobwa ese atamama se ni ukuri nta kintu ngo bapfuye pe nta kintu bapfuye kigaragara cyatuma batandukanye aba papa yego hanyuma rero naje kuvuka nsanga ndi umukobwa mama nyine arabyihanganye arangera yamutaye ndi kiri ntoya taraba nini ku rwego wenda yavuga ati ntaho byagira kuba nayikuramo kera se habagaho gukura mama byanayikuramo ariko bandi byanashoboka kera se bari kubigenza bate ku ngubu haje za tekinike nyinshi abana bo bafite ubwenge bwinshi cyangwa ababyeyi bafite ubwenge bwinshi kera ntabwo byari gukunda nabyo byarashobokaga kumukicana baricanaga kirya giye maske kuba yayikuramo dushime imana ko ubuhari uri muzima kuri turayishimiye yego rero mama yari ihangana ntiyagize imbaraga nkiwe ndango avuga ati mugabo arantaye antaye ndi mfubyi na mama yari mfubyi yari mfubyi yari mfubyi noneho yari afite n'abavandimwe arira nyina yamusigiye yego donc kugira ngo mama mbyare yambyaye nawe atabiteguye undi atari ukuvuga ngo niteguye kuba nashaka umugabo tukabana tunezerewe tukabana twishimye yamushatse ku bw'ubuzima nyina yarapfuye amusigira abavandimwe be batoye harimo umwana w'imyaka 3 harimo uw'irindwi n'akandi kari hagati yabo mu by'ukuri niho ari mukuru yishingira kurera abo bana nyina aramubwira ati uzanderera abana uzamenyera abana si uko nawe yari mukuru pe ariko agira nyine urukundo rwo kuvuga ati nzaramba kuri barumuna banjye mbarere uko Imana izabishoboza abonye papa rero amubona ziko aje kumufasha kurera abana azi ko aje kumufasha kurera abana ariko siko byagenze hanyuma muri uko kubana amuteye inda urumva yahise amuta yandi itaravuka amwongereye ikibazo yewe ni impfubyi nta hepfo nta ruguru nta muvandimwe wundi nta wareba abavandimwe be nabo kandi niwe mukuru kurya niwe bireba buri kimwe cyose umugabo agutangira hari inzu babagamo mama wabo yabasigiye bari basengiyeho ni amateka wabwiwe na mama cyane cyane ko wowe yaratarago ni wowe yaratwite abe ni amateka umuntu agenda abwirwa n'ababyeyi agenda tugiraho n'ingaruka
hari amateka twagize ababyeyi badutwite hari amateka twagize badufite turi abana hari ukuntu ba mama bagiye baca hirya no hino cyangwa ba data babitubwira kuri inshuro ibyo bintu byatugaruka mu kuko tutaje duhambuka cyangwa dufunguka ngo tugire abo tuganiriza ugasanga n'isaha kutugeraho ikibazo suko guca mu ryuvuga sora ko musitukanira nuko kwezo ndanihuse kuko mwagiye abivuga detail ntago byara ntago twabisoza ndashaka kumenya ariko undi sinzi impamvu najyaga nishyiramo ko witwa munyana Solange kubera gutari kunda nge najyaga numva witwa munyana Solange ariko iryo zina rindirira ntunguye ngo ryitwa nta munyantamati Solange nge nyamara numvaga witwa munyana Narabyifuje ko nakwitwa munyana ariko ntibyakunze babyeyi munyantamati ndaryanga icyo nkunda nuko nkunda ko ubu ngubu nta mubyeyi ukita amazina ye umwana we gutyo ngo byemerwe twifata ibibazo byacu twifitiye ku giti cyacu ngo tubyitirire abana bacu abana n'abajyambere munyana nge nzajya nkunze nkita munyana Solange kuko ndiryo narinzi ntabwo narinzi ko harimo munyantamati kubera kurivuga burebure bwaryo n'abantu kurifata birabavuna hari igihe najyaga kwa muganga nagiye bati witwa ndi nababwira ko nitwa munyantamati bakanyita mukanamati munyentamati kubera kutarifata ukumva iryo zina ntago ndigushimishije ese sora tukiraho uracyafite amahirwe ko ufite ababyeyi papa na mama babakiriho none se nibura amakosa papa yaba yarakoze icyo gihe ubu nibura yarayakosoye arakwemera nk'umwana uko gahinda mfite ibyo bintu binere gikomere n'ubu mama se nta kibazo mama arakwemera nk'umwana kuko yakubyaye ariko papa iyi saha nta nubwo aremera ko mama yahukanye agutwite ntabwo yigeze yahukana yari ari mu rugo papa wagiye bivuze ngo na kera abagabo barahokanaga narinzi ko ari iby'ubu ngubu ujya kubona ukabona umugabo ntiyumvikanye n'umugore ukabona umugabo azinze igikapu akubise ku bitugerega aragiye ihangane kuba namwenyura mubabaye basi sorry muri iki gihe ibintu byeze umugabo n'umugore bagira gutya batabyumvikanaho ukabona umugabo agiye muri garderobe cyangwa muri mare ikibazo akira ukajya kubona umugabo ahanuye imyenda muri garderobe cyangwa agiye muri mare yihinnyemo cyangwa se babika afashe utwanguye akubise kuri tugaragiye na kera byahozeho byahozeho kuko nyine byatubaho yego twagiye papa si babaye mu buhe buzima nibura bageze igihe bariyunga barasubirana none se sora ihangane ndakubaza ibibazo byinshi muri iki gihe papa yaba afite abandi bana yabyaye mama se nta bandi bana yabyaye bakunze bacu hari ikiganiro ukora wabona umuntu mudarimo ukumva ubuze n'icyo ubaza nakoze ikiganiro cya Rusi arandiza icya Solange cyo twagiye Solange none nunganiriza ndumva mvuze icyo nkubaza kuri iyi nshuro uruma mama urashima Imana njye tumenyana mama uyu ni mama maombi mutima ndirire ndi niwe muntu utangiza isengesho niwe muntu usoresha isengesho ni umuntu udasanzwe mutima ndirire ndi none siko buri gihe mba mbona wisekera mba mbona uri umumama uduha inama ubu Solange kuri iyi saha ni muntu ki cyangwa se sinkunigana ijambo urugendo rw'ubuzima kugeza ushatse byakomere ko abitubwira okay ngo hayikaze Solange akivukira mu maboko ya mama papa amaze kumusiga ari mu nda akavuka akisanga ari kumwe na mama wenyine urugendo rw'ubuzima rwarakoroheye we na mama cyangwa se byarakomeje